Ubukene bungeze kure, abana banjye bo ntibakirya, umugore nawe yambaye ubusa. Bavandimwe, ayiwe, mbaye uwandese. Wiriya papa. Mwiriwe, mwana wa. Se ko urumva uri kuririmba indirimbo z'amaganya, ukaba utanatembere, byagenze gute? Habaye iki, mubyeyi? Mwana wa, natobokesheje. Watobokesheje? Ryagaragara ryatobotse rega papa, n'amapine yayo yarashaje, ushaka. Ntabwo mvuga igare, ni imifuka yacitse. Mbese ni umufuka wavugaga? Eh. Yewe nyine, hano nayo ifite 2000, ngiye guhaha ngo nteke. Ubwo reka nguhe 1000 ijye guhahisha ikindi. Urakoze, mwana wa, ungana serega. Murakoze, mubyeyi. Eh. Hanyuma uteke agafiriti, sinagaherukaga, ubundi nze kukinopfora. Cyane rwose papa, reka ngende njye guhaha gutekera, udasanga ntaranaheza. Nakashaka nyaruto, ubu turicarana nta n'ikintu turi kunywa, ngo nkajya nguragura ariko tumaze kubona inyama turi kurya. Oya, n'inzoga ziraza. Ni umukobwa wanjye utwicaje aha, n'inzoga urazinywa, ntugire ikibazo. Ejo ndamenya ari nde, ko nzi ko ufite ikipe n'abasimbura koko wa mugabo. Ndavuga umukobwa wanjye mukuru. Umukobwa mukuru, gusa ushaka kuvuga nde? Ni Aneti se? Iya, ni Aneti, ni Aneti. Aneti? Eh. Yuu, umva yewe, nta kintu ufite Uriya ni rwose. Imana y'u Rwanda. Umva. Wewe. Kuseka se? Sha, birasekeje kabisa. Niko Aneti n'ubu ngubu ugiye ntiwamusanga mu rugo. Ngo iki? Ntawe ushobora gusangayo rwose. Kandi namusize mu rugo antekeye ifiriti. Yuu, umva, Ubu ndava ahangaha njye mu rugo mpite ndya n'ifiriti. Sha, mbabwire, nta kintu ufite. Umva, uretse ahubwo se Uratangiye. Semuze ko mbona uhindutse aha ngaha, mbabarira. Ariko ubwo tumize ikintu twinywera ariko. Ntese ubundi ko ari nacyo cyatuzanye, ibyo bindi wari utangiye n'ibiki? Aha. Ngaho genda ubarebe, ubabwire bazane. Shaka njye kubareba se, ko mbona baba batinda kutuzanira ngo twinywere. Urazizanye, Muco? Eh, ndazizanye. Ubu se iki ni ikiro? Eh? Iki ni ikiro? Ni ikiro. Ngaho genda unzanire amazi. Nzana amazi? Eh, genda unzanire amazi nkarabe. Sha, ndamukenyeza iy'agakara, umuntu ntampingira umukobwa. Sha. Ucecekera, ndamukenyeza ta. Eh, nta inka karengane. Ese ubuze iki ni ikiri ubu ngubu? Dore nuko babinzaniye. Nese shaka kuba cyangwa wabiri urabimara, mwana Wicara wanjye. nawe urye. Niba Mucoma yaziriye, niba imbabura yaziriye, ntabwo mbizi. Izi nyama zagiye he? Nuko babizanye. Si ishyano koko. N'igitoki kimwe. Haje wa muhungu ugiye kuzana icyo kunywa ko atari yakizana, tukaba tugiye kuzimara? Ubwo natakizana tujye kunywa hariya hepfo. Kwa Mukurarinda niho bagira inzoga Ariko ziryoshye. sha, kankubaze. Hajya ngo turi kurya ngo ngurinde babiguhe bituri kurya. N'umukobwa wanjye Aneti. Indese. Aneti, Imana y'u Rwanda. Ja, umva nkubwire. Reka nkubwire, kugira ngo ngenda njyewe sijya nywera abiri, nubwo ndazikuba kabiri n'izi nyama ndakugurira nyinshi. Iyo dusanga umukobwa hari mu rugo. Savuze ko sinatetse ifiriti. Nasiza ntekeye ifiriti, ubu ngiye kugenda. Tugende, ngenda zikuba kabiri dusanga ariyo. Ngiye kugenda mpite ndya Aneti nzi. n'ifiriti. Araneti ni fe. Ari mu Ari wowe uri fe. Sha, umva nkubwire, tugende. Nitumusangayo. None se mwana Annette we, ntumvishe ariko ngo gahunda kwigendera nanone ukisubira mu mujyi. Ntabwo ngiye kujya i Kigali gusa, ngiye no kujya hanze ko nabonye akazi. Buriya rero nari narakwikundiye, buriya papa yampaye icumbi, ntuzi nzi ko tuzaba turi kumwe iminsi yose. Yego ko nta makuru ufite, uzi ibibazo turimo. Muzemba nkubwire, nidusanga Annette wawe ari mu rugo. Ari mu rugo ndazikuba kabiri, ariko nsuri mubi. Sinabikwemereye. Umva nkubwire, njye nasize ntekeye ifiriti. Njye nabikwemereye kandi ndabikora. Reka da, nta kibazo. Warebye hariya iki? Yo itegereze neza hariya. Uriya se wa mukobwa wa Annette? Kandi ndi kureba umuntu wambaye ipantaro asa Annette yambaye ipantaro. Umaze guhuma. Reba neza do, ni ababiri babaye umwe. Kuki? Muze ahubwo uranyongera n'izindi. Sha. Iriya se yambwaye akaramuheto yo kavuna umuheto. Ntabwo ngubeke do, uriya niwe rwose, reba neza. Ariko uwajya kugikubita sha. Oya reka njya kugikubita. Oya. Igisagara. Uragura koko? Uragura inyama warangiza ukazirya wenyine wa rusaza we. Ufite inda mbi. Ndanagusize ndanigendera. Ubundi se urinda uvuga inyama sinjye wari waziguriye? Si amafaranga yanjye. Genda. Ibyangombwa byose nabibonye, ejo nzakuzanira pasiporo yawe n'ibindi bikenewe byose. Mbakazi kuva wakambone nzagakora neza, nzakora nikoresheje, nzakora n'umwete wanjye wose ndetse n'umutima wanjye wose. Kuri bosi yakwishimiye ntabwo ushobora kubyumva. Mva kuva bosi yanyishimiye nzakora ntikoresheje. Ni ukuri muvandi nzakubahisha ku buryo utazigera wicuza impamvu wamenyanye nanjye. Rero genda witegure. Yego. Ejo nziza kugufata nkugeze ku kibuga. Ni ukuri pe nzakora neza, none n'ikimenyimenyi na papa azabimenya ari uko nagiye. Papa, aka kantu ko ari keza ni agakibanza none. Mwana wa, iyi ni impano nakugeneye, yakire ni iyawe. Reka papa, amaze iminsi ucecetse nkagira ngo urarwaye, kumbe ni impano wari umfitiye. Reka nyipfundire ndebe ikintu kirimo. Papa, kare mu izina rya papa, ibi ni ibiki? Iyi niyo mpano wangeneye? Mwana wa, unyishe shitani y'amahembe y'umukara, uranantokesha. Iyi ni impano nakuzaniye. Papa, menye izakurinda. Oya, umenye baguhinduriye atari yo mpano ari kumpereye. Papa, nangwize shitani y'amahembe y'umukara. Icya mbere, ibi ngibi ni iby'abasambanyi kandi njye nirinda icyaha. Icya kabiri, njyewe n'abasore tujya kuvugana hagati yanjye nabo harimo inzira. Ubwo se ibi ngibi ngo bikoreshe iki? Mwana wa, iyi ni ingabo yo kugukingira. Ingabo papa, nuko ari wowe. Yaza kubundi sinari kuyifata. Reka mfe kuyitoragura. Gusa nzakuba hafi kugeza igihe nzabonera kandi.